Ejo nzajya guhiga kare cyane. Ngaho genda neza, uzagaruke amahoro. Inshuti zanjye ndumva hari imbogo bavuga ko nta muntu ushobora kuyikama. Mbogo we, numvise bavuga ko utabasha kuyikamwa. Ninde wakubwiye ibyo? Abantu benshi bavuga ko nta muntu wagushobora. Niba ubishaka zana icyo unkamisha ugerageze. Yo, mbese koko ndabishobora? Reka ngerageze ariko ndayitinya. Reka ngerageze kuikama. Uyu munsi ndajyana aya mata ku mugore wanje ariko abantu barambabe cyane. Yo, aya mata ni menshi cyane. Mbese urabona ko ntari nkiri umukene? Mbwira se ayo mata wayakuye he? Uyu munsi nahuye n'imbogo ni cyane. Yambwiye ngo nzane icyo nkamisha nangerageza kuyikama nubona ari mfite ubwoba.